Abana b'Imana bite byawe reka ikigeragezo rero cyaki urujye guhura n'ikigeragezo ugiye gupfa imodoka yagiye kugonga urujye gupfa ukubyumva urujye ubuzima bwawe burangiye n'ibyo mubwira no kuba nibyo reka ngo ikigeragezo kugira ngo kikuve nuko nagusengera kwa gusenya amadayimoni ufite kukugendaho akakuvaho wigenge uraza ukomeje umuhanda usinze ikintu cyari kubisa ubwo twaba uri mu biki usaba kugenda padiri atagusengeye waba uri kujya hirya kubangamira rero ukuntu yakubangamiye ukuntu umeze neza ukuntu yakubangamiye ntabwo yakubangamira ahubwo se mpobera agaciro mpobera agaciro ngiye kubyo wubaha ugomba guhobera neza imico y'Imana ikakumanukaho kuko abantu Imana irakukura gahunda uri kugenda ubu ngubu uri kugenda bigenda wese reka ngo usengere tugende kujya mu ijuru hano igisengere ni isengesho rimwe ndagusengera isengesho rimwe urabumeje isengesho rimwe ridashyika ku Mana ndakujyana mu gusengera iminota ibiri yonyine iminota ibiri ibyaha byose uzamara imyaka 100 ni ukuri ku Mana kandi ndi kukubwira ngo hari ikintu ntabwo byashoboka cyumva abantu bakuru kubyo bakubwira habye bikoko hoja cyane aho kubiremereza atagira n'umuntu ubino wowe tugene kujyana iminota ibiri ngo abasirika iminota ibiri hano ngaho turabikora hano ngaho namwe ngaha ni iminota ibiri yonyine kagusenge amajini yose ufite akarangira uwo tunyo kubitura shambara ninde mwana tugene gusengera ibintu byose biratabiranje unyemerera ngurambike ibiganza iminota ibiri mujyane wanjye sibyo ngurambike ibiganza hano hose kumubiri hose nukuno ngurambike ibiganza Yesu Kristo muzima akumanukeho ibyaha byose mu buzima ufite byose n'ibibazo n'imitunge n'abazimu byose biza bikuvaho nyemerera mu minota ibiri yonyine kukurambika ibiganza no kwenda ngo gusengera ngo kurambika ibiganza hakuye gusengera nkahuwa sibyo iminota ibiri yonyine basi ndagira ukuranga abasi tuyeranje mu gihoro ntabwo byashoboka basi tukakujyana iminota ibiri yonyine ni ukugusenya urawusinziriye ni ukugukozaho ibiganza nko kumukozaho ibiganza nkamanuka gake ugukozaho ibiganza ugahumba abadayimoni bose ufite bagatabarangira ujya abadayimoni ntabwo nta muntu ujya ubabura abadayimoni nta muntu ujya waba mukobwa gutekereza ko bari kujya gutekereza byarangiye ntiharagize kubigobeka niko gusinzira abadayimoni bose ufite akarangira iminota ibiri yonyine iminota ibiri ibintu bahita bitungana ubu utambaye iminota ibiri yonyine ukagenda abadayimoni bagahita bagufata ugahita upfa ako kanya wavuga ko aho babana natwe tukagusengera abantu tukagusengera amadayimoni yose akagushira ukezwa ukaba umuntu w'Imana ugatagatifuza tugende
oke bana mama ugomba gukanguka guha bure sibyo ukanguka guha bure oke inzira udo gusinzira ntabwo ugomba gukanguka takubwi sibyo sibyo uka no mana abana b'Imana bawe ubaho umugisha ubatagatifuza urawivuka ubaho umugisha yawe abana b'Imana abantu ukunda abantu ugomba gushyigikira abantu ugomba gutahira ukabashakira icyo kurya ndamukweretse ubuhe umugisha umutagatifuze sinzira ukuvuga ibyo kurangira ndamukweretse umukobwa umuhe umugisha umutagatifuze umweretse inzira zawe haleluya amen haleluya amen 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 Haleluya. Mana baremye abana beza, mana nyabagore beza, ubahibuno byiza, mana. Amen, haleluya, haleluya. Amen. Yesu Kristo nagukiza ngishire imbaraga. Turi kugenda se. Tuvunana mfite amasaha sigafasha abana n'igana. Mva, yumve. Yesa uzagukiza. Uri kugacu. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Waruncitse ure. Waruncitse kandi gutinda cyane. Waruncitse ibintu tutabikoze dore yanzira uze ngo bwangigire. Biraza n'ikuba. Ndashoboka. Oya. Ubwo wowe. Bengi yanzu nandi kukubwira. Ngiye gushaka ibira by'abana. Oya taruka mbe. Yanzu bigiye hano. Ko tukungura umukobwa. Ibintu byo bijaye kwa na tiri yonyine. Numasiga amasegonda 30. Wari tukamana no. Kure dere fato ashitse. Kutaruka rimwe taruka rimwe ntacyo. Ndagufasha. Taruka rimwe nta kibazo wowe. Oya taruka. Yawe taruka. Tugende ngishanguje. Oya. Kwatukungura. Ngiye gushaka ibira by'abana banjye. Oya kusaba ibira ni una mafaranga ukeneye. N'amafaranga mfite 50 ndangwa 20. Ndamwa 20. Oya windi. Nyiranye na yimbwa kuko. Ya. Sha.
ariko nzakurongora sha